Uvabare guma miwachu Yesu Kristu. Ukobwanditswe na Yohani. Muri cyo gihe Yesu aragenda maze yambuka umugezi wa Cedroni ari kumwe n'abigishwa be bagera mu murima wari hafawo aho hantu Yuda wajyaga kumugambanira yarahasi kuko yakundaga kuhaza aherekejwe n'abigishwa be nuko Yuda amaze kubona abasirikare n'abandi bantu yari yatse abatware b'abasaserdoti n'abafarizayi abarangaza imbere abageze aho hantu hari bitwaje amatara n'imuri n'intwaro Yesu nanone yarazi ibyo agiye kugirirwa byose nuko azabagana arababaza ati murashaka nde baramusubiza bati Yesu w'i Nazareti Yesu arababwira ati ninjye Yuda wamugambaniye akaba ahagararanye nabo ngo amare kubabwira ati ninjye asubira inyuma bagwa hasi yongera kubabwira ati murashaka nde barongera bati Yesu arabasubiza ati nababwiye ko ari jye niba rero ari jye mushaka ntimwakuraba mubareke bagende bityo harangira ijambo yari yaravuze ati abo wampaye nta n'umwe najimije muri bo nuko Simoni Petero akagira inkota arayikura ayikubita umugaragu w'umusaserdoti mukuru amuca ugutwi kw'iburyo uwo mugaragu yitwaga Marikusi Yesu abwira Petero ati subiza inkota yawe mu rwubati nakwanga nte inkongoro data ampaye abasirikare n'umutware wabo n'abarinzi b'abayahudi bafata Yesu baramuboha nuko bamujyana kwa Ana wari sebukwe wa Kayifa
umusaserdoti mukuru uwo mwaka Kayifuwo niwe wari wahimbiye Abayahudi inama ati birakwiye kumwe yapfa agacungura basigaye Simoni Petero yari yakurikiye Yesu hamwe n'undi mwigishwa uwo mwigishwa wundi yarazwi n'umusaserdoti mukuru niko kwinjirana na Yesu mu rugo rw'umusaserdoti mukuru araza abwira umujukumira ngo yinjize Petero nuko uwo muja w'umukumirizi abwira Petero ati aho none ntiwaburu uwo mubigishwa buriya muntu arasubiza ati sinduwabo abagaragu n'abarinzi bari bicaye bota kuko hari imbeho Petero abajya hagati n'abarota umusaserdoti mukuru abaza Yesu ibyo abigishwa be